kuraho neza yasashimwe tuhaye ikaze nanone kuri Irere Family turabashimira cyane gukomeza kubana natwe Imana ibahe umugisha nanone muri kumwe nanjye Jackie Mukabaramba dukunda kubana hano reka rero n'uyu munsi Imana kubo yashoboje nabizashoboza dukomeze kuganira nanone ku magambo atwubaka mu muryango nta kindi kituraje ishinga uretse kongera kandi kubaka umuryango nkuko byari mu bitekerezo by'Imana igihe Imana yawuremaga rero nkuko mubizi reka n'ubundi dusangire amagambo adufasha gusobanukirwa neza uko twabaho mu muryango twishimye uyu munsi nabateguriye insanganyamatsiko isa naho iri burebe cyane cyane abakiri bato urubyiruko ivuga uburyo bwo kureshya cyangwa guhitamo uwo muzabana nk'umuntu ubaha Imana uramutse uri umukristo dukunda gukoresha ijambo kuba umukristo ariko nakoresheje hano ijambo kubaha Imana impamvu nakoresheje kubaha Imana nuko ni icyifuzo cy'umutima wanjye ndetse n'umutima w'abantu b'Imana duhuriyeho dukunda kuganira ese nene umuntu wubaha Imana umuntu wahisemo kubaha Imana umuntu wahisemo kubinyangamugayo imbere y'Imana n'imbere y'abantu umuntu uvuga ati jyewe ndashaka kubaho uko Imana ishaka kumbaho igihe yahisemo kujya kureshya cyangwa se guhitamo uwo bazabana yagombye kuba ari ibiki afite mu mutwe we ni ibiki yagombye kuba afite mu mutima we ni ibiki yagombye kuba yitwararitse ya azi asobanukiwe mbere yuko yinjira muri iki kintu cyo guhitamo uwo bazabana mu byo rero nabateguriye uyu munsi harimo gusobanukirwa icyambere urushako icyo ari cyo bavuga urushako ni iki maze nkuko ngira ngo twabiganiriye kenshi arabwiye ko ngenda umujyanama w'ingo n'umugabo wanjye niko kazi dukora ni ubuzima bwacu bwa buri munsi tukunda kubona ingo zibayeho abantu bafite amahoro babanye neza abubatse bishimye rero ntabwo ushobora kwishima muri ubu buzima bw'urushako keretse igihe ugiye gushaka urimo kuvuga uti ese nzi koko icy'urushako ari cyo hariho rero abataragize amahirwe yo kubimenya mbere tubibamo tugahangana n'ingaruka ndetse wenda niyo wabimenya mbere ntibyakubuza guhura na byinshi uhanganye nabyo ariko ndatekereza ko wabimenye mbere at least hari bice yaba yitwararitse hari ubuzima yabaho ahari utameze nk'uwagiye gusa atabizi akaba ariyo mpamvu rero uyu munsi twatekereje kuri mwebwe bagifite amahirwe yo guhitamo igihe ugiye guhitamo igihe ugiye gukureshya cyangwa se guhitamo muzabana ni byiza ko wagombye kuba utekereza kuri iki ngo urushako ni iki aha rero ndabasobanurira mu magambo ahuriweho cyane cyane mu bijyanye n'umuryango aho basobanura ko urushako ari umugabo n'umugore bahitamo kubana ari nta gahato bakabana iteka bikozwe cyangwa bigizwe n'urukundo bagasezerana imbere y'Imana n'imbere y'abahamya cyangwa se imbere y'abantu kandi abo bahamya bakaba ari ab'impande zombi impande z'umugore impande z'umugabo impande z'umukwe cyangwa uruhande rw'umugeni kandi akaba ari umugambi w'Imana urushako ntabwo ari ikintu cyo twapfuye gufata gusa cyangwa se cyapfuye kubaho gusa ni umugambi w'Imana rwose nk'uko tubibona mu ijambo ry'Imana rwose urushako ni gahunda y'Imana yafasha umugore n'umugabo ibarema mu ishusho yayo bwa mbere ariko noneho inahitamo yuko babana baba hamwe kubana kwabo ni igitekerezo cy'Imana tujya tubiganiraho cyane kenshi iyo tuvuga ko Imana yavuze ngo turemo umuntu ase natwe ni ukuvuga ngo amaze kurema wa muntu asa n'Imana ntiyashimye ko abaho wenyine aravuga ngo reka muremere umufasha umukwiriye yumva ko uyu muntu nawe
akeneye undi basa basabana basa nayo kandi bamarana irungu babyarana nkuko tubisoma mu ijambo ryayo bakororoka bakagwira bakaba abantu bari ku isi bafite icyo bahamaze ndetse Imana ikajya iza ikaba hagati muri bo rero uyu mugambi n'uw'Imana urushako tubisobanukirwe ko rwose ni umugabo n'umugore impamvu nshimangira nuko ubu ngubu urushako rwabaye byinshi umugabo n'umugabo barashyingiranwa umugore n'umugore barashyingiranwa ndetse hari n'abajya kure bagafata na bimwe mu nyamaswa batunze bakumva ko arizo basezeranye nazo cyangwa se umutungo wabo n'ibindi umuntu akavuga ati jyewe uyu niwe mugore wanjye byageze naho tubikerensa cyane aho umuntu akunda imodoka ye cyane cyangwa se computer ye cyane akavuga ati uyu niwe mugore wanjye uyu niwe fiance wanjye nta wundi mugore nshaka ariko ndagira ngo mbabwire ngo iki ni ikintu cyo kubahwa rwose twakwibaza rero ngo kuki urushako ruvuzwe cyane kuki abantu bakunda kurutekerezaho narebye cyane ku magambo ari mu Bakorinto ba mbere bice 7:2 ahavuga ngo ariko kubwo kwirinda gusambana ni Paulo wabivuze umugabo wese agire umugore we n'umugore wese agire uwe mugabo mu byukuri Paulo yari abizi neza yuko cyangwa se umwuka w'Imana wari muri Paulo cyangwa se Imana igihe yaremaga umugore n'umugabo yari ibizi ko ari byiza yuko babana kugira ngo ejo batazisanga mu nyamaswa cyangwa mu bindi avuga ati niyo kandi ya babaho ntibashake ntabwo ari bose bazifata ntabwo ari bose bazahamagarirwa umuhamagaro wo kudashaka abenshi bari bakwiye gushaka se kubera iki se bimeze bityo kubera ko kwirinda ubusambanyi ni impamvu ikomeye ushobora gufata nk'iyoroshye ariko urushako rubayeho kugira ngo abantu bagwire kugira ngo umuryango w'Imana waguke abantu baramye Imana kugira ngo Imana igire abantu isabana nabo ku isi bayiramye bayihimbaze ariko no kugira ngo be kuba abasambanyi umuntu agire uwe mugore iyo usomye neza ijambo ry'Imana rikwereka ko Imana yifuza urubyaro ruyubaha ntabwo ishaka ko abantu baba ku isi nk'abandagaye yifuza ko abantu baba ku isi bafite intego nk'uko tujya tubivuga kuki urushako rero urushako rudufasha rwose gukemura ibintu byinshi kubana n'Imana gusabana n'Imana kubaha Imana kugira aho dukorera exercises z'ibyo twabonanye Imana ariko no gusabana n'umugore n'umugabo ntidusambane rero umugabo Bibiliya iravuga ngo niba ari umugabo n'umugore bombi ngo umugabo abane neza n'umugore we amuhe ibyo amukeneyeho ndetse n'umugore nawe abigenza atyo noneho rero babeho mu buzima bwo kubaha Imana ariko wakwibaza uti se ni ngombwa ko buri muntu wese ashaka ko Paulo tubiziwe ko atigeze ashaka kandi ko yabayeho ndetse usanga ko nibyo abyanditswe byinshi bimugaragaza nk'intumwa yari iriho imeze neza ntabwo ahangaha nanjye ndi guha igisubizo gitandukanye n'icya Paulo ndakubwira ngo niba ubishobora ngira ngo Paulo atanga inama mu Bakorinto ibyo bice 7 yaravuze ati ariko ibyo mbivuze ku bwanjye si amategeko mbategeka yaravuze ati si itegeko njyewe ubwanjye ntanze inama ni igitekerezo ntanze ati kuko nashaka ko abantu bose bamera nkanjye ariko umuntu wese afite impano ye yahawe n'Imana umwe ukwe undi ukwe nuko abatarongorana kandi n'abapfakazi ndababwira yuko icyiza kuri bo ari uko bagumya kumera nkanjye babishoboye ariko kubera bwa busambanye aho kugira ngo musambane nanone mwashaka niba wabasha kuba nkanjye ubwo nawe byaba ari umuhamagaro cyangwa impano yawe ariko noneho igihe wiyemeje ko ugiye gushaka igihe wiyemeje gushaka niho hahandi hadusubiza muri cya kindi cya mbere tuvuga tuti rero ubwo ugiye kwiga uburyo bwo kureshya ugiye kwiga uburyo bwo gutereta ugiye kwiga uburyo bw'uko uzahitamo uwo muzabana icyo gihe rero ndaza kugusaba gukurikirana ututondo cya mbere ndi bugusabe niba wumva wiyemeje ko utari bube Paulo ukaba wiyemeje yuko utari bumusambanye ukaba wiyemeje yuko ushaka kubaha Imana mu rushako dore
ibi ukwiye kubaho ubuzima bwawe byitwararitse. Icyambere ugomba kuba ufite intego yo kubana n'ubukunze burundu. Ni ikintu tudatekerezaho cyane. Iyo abantu babanye nka yatangiye gushaka cyangwa kureshya cyangwa gukunda nkuko tujya tubivuga, noneho agahura n'umuntu avuga ati jyewe nabonye boyfriend cyangwa nabonye inshuti, yibagirwa cyane iki kintu. Iki kintu ntabwo ari ikintu cyo kwibagirwa igihe ugiye gutera iyo ntambwe. Ntabwo ukwiye kwibagirwa yuko uyu muntu uyagombye kwitereka mu bitekerezo byawe igihe uvuga ngo tuzabana burundu. Igihe uwumva ko mutazabana burundu, ntabwo wari ukwiye rwose gutera intambwe niba uri umuntu wubaha Imana. Imigani ibice 5:18 haratubwira ngo isoko yawe ihirwe kandi wishimire umugore wo mu busore bwawe nk'imparakazi ikundwa n'isirabo nziza. Nta magambo akomeza avuga ngo amabere ye ahora akunezeza kandi ujye wishimira cyane urukundo rwe. Ni ukuvuga ngo mbere yuko utekereza, tangira kuvuga uti uyu ni njye, baravuga mu magambo y'ibungo, naramuhinze, ni njye wahinze uyu murima, ni njye wakurikiye, ni njye wishakiye, ni njyewe byose n'amakosa wahuye nayo uyitwikira, uvuga uti ibi ni njyewe, nta wundi mbiveba, uyu ni njyewe, nta wundi mbishyiraho rwose, uyu ni njyewe. Ariko usanga kubera kutakora iyo ntumbero ya kure, umuntu avuga ati rwose nanjye ni nka accident, ntabwo ari we nashakaga, ariko byabaye ukuntu, sinzi ukuntu byagenze, kubera gusengana cyane, kubera kugendana cyane. Ukwiye kuba uha agaciro kandi wubaha uremwe mu ishusho y'Imana. Ni ukuvuga ngo mugenzi wawe wumva wagizeho ibitekerezo cyangwa ibyiyumviro byo kumukunda cyangwa se nawe agukunda, ni byiza ko hagati yanyu haba harimo kubahana. Umwufata nk'ishusho y'Imana, umwumva nk'umuntu w'Imana, nk'umwana w'Imana. Ni ukuvuga ko ntabwo uba ugiye mu bana b'Imana cyangwa se mu bakobwa n'abahungu nk'umuntu ugiye kuhaca uwo ukomeretsa, uwo ubwira nabi, uwo byitwa ngo ni ugutera indobo, ukumva ko nyine ni ukumutera indobo, ukumva ko namukatiye, namubonye ari fo, ukagira amagambo ugenda uvuga akomeretsa, afata wa muntu nk'aho ari ntacyo ari cyo. Ariko umuntu wese wagizeho ibyiyumviro cyangwa se muhura, menya ko ari ishusho y'Imana itwararika iyo shusho, umwubahe. Noneho bikunze Imana ishimwe, bidakunze Imana ishimwe. Ariko cyane cyane igihe muri kumwe wemera nk'aho uhuye n'umuntu udafite nyirawe, uwo muhuye afite nyirawe, ni umuntu w'Imana, ni umwana w'Imana, umutima w'iyo ukomeretse n'Imana irakomereka, iyo ababaye Imana irababara, wumve yuko mu by'ukuri kubaho kwe biri muri gahunda y'Imana. Rero wipfa gufata umuntu wese uko wiboneye mu bitekerezo byawe, ube ubifite utyo. Ikindi ugomba kuba witeguye gusobanukirwa ko mutandukanye cyane. Umukobwa ugiye kureshya cyangwa se kwegera gutereta cyangwa umuhungu, menya yuko mutandukanye cyane. Wize ufite mu bitekerezo byawe yuko njyewe uyu muntu ngiye gutereta akunda ibyo nkunda, avuga ibyo mvuga, yemera ibyo mvuze, mbese ni umuntu umeze utyo. Usanga ibi mvuga abantu bajya baduhubanya bavuga ngo njyewe nkimufiance, iyo namubwiraga kunama yarunamaga, iyo namubwiraga guca hepfo yacaga, iyo namubwiraga kuzira ku gihe yazira ku gihe, iyo namubwiraga gutya, iyo namubwiraga ngo iyi makeup sinyikunda ahitaga yihindura, none ubu nsigaye mvuga wapi, ntabwo bikiza. Kubera ko wamukundaga nawe agukunze, wamushakaga nawe agushaka, ibyo wamubwiraga yaritwararikaga. Ariko mumaze kubyarana kabiri gatatu ntabwo akitwararika, noneho igihe cyageze yuko yiyumva amahoro na wahumeke, noneho ugasanga akugaragarije bya byiyumviro utigeze ubona mbere. Rero aho kugira ngo bizagutungure nyuma, tangira kare kuvuga uti ndabizi neza ko dutandukanye, n'ubundi ni umuhungu nanjye ndi umukobwa, n'ubundi azaba umugore nanjye nzaba umugabo, cyangwa se azaba umugabo nanjye nzaba umugore. Hanyuma rero
akunda ibishyimbo nkakunda inyama akunda ubugari nkakunda kawunga ibyo bintu rwose uze uri ready ufite ibintu utekereza ko bishoboka ariko nitegure vuga ati ninsanga atakunda ubugari akunda kawunga nta kibazo uze mu mutwe wawe wabiteguye kuko muri conflict dufite uyu munsi mu bibazo dufite uyu munsi harimo nuko abantu basa naho batunguwe nuko abantu babana cyangwa se abo bakundana batatekereza kimwe batajya hamwe batavuga bimwe ntabwo ari byo ntabwo bigomba kuba bimwe ariko nanone ntiburakababuza ko mwakundana ikindi ugomba kuba witeguye kumwubaha n'igihe aguhaye igisubizo utari umwitezeho ahangaha ndinginga cyane yuko igihe niba wakunze umuhungu ukamushoramo ibyawe bya bindi muvuga ngo namushoyemo amafaranga cyangwa umukobwa namushoyemo amafaranga cyangwa ibiki uravunitse ukoze ibiki byose uhereye ku wa mbere ujyayo ku wa kabiri usoma ibyanditswe uramwohereje ku wa gatatu umubwira ibyo wamweretsweho ku wa kane umuguriye imodoka cyangwa n'ibindi byose muzi tujya dukora kubera ko umuntu ajya avuga ngo ntabwo yanyanga ntabwo ndabizi njyewe ko reka ntibishoboka ansekera neza amvugisha neza ntabwo yatinyuka kumpemukira hanyuma at last ukazatungurwa nuko akubwiye ati ntabwo mbirimo cyangwa sinkibirimo ntabwo ari igihe cyawe cyo kumutuka ntabwo ari igihe cyawe cyo kumutuka wari umukobwa wabwiraga abantu ati uriya mukobwa ni mwiza ni ukuri mbona ntawe basa ako kanya ukabutangira uvuga ngo kari agakobwa ngo njyewe mbona ari agashenzi njyewe mbona ari akaraka ntutinye no kumwita indaya umuhungu wabwiraga abantu yuko ubona ko umufiteho ibitekerezo ubona ari umuhungu mwiza wumva wifuza ko mwabana mu minota zeru ugatanya kuvuga ngo njyewe niyo mureba mbona nta bwenge agira akunda n'abakobwa benshi ugatanya kumuserereza ntabwo ari byo n'igihe umuntu ataguhaye igisubizo wari umwitezeho komeza umwubahe we kumutaranga cyangwa se kumutesha agaciro ke aracyafite agaciro ke n'igihe atakwemereye uko wari ubyiteze ahangaha nifuje ko dutekereza rero ese ubundi uru rukundo tuvuga turwinjiramo dute uru rushako tuvuga turwinjiramo dute urushako turimo kuvuga turwinjiramo twitwaje ikintu bita urukundo tuvuga ngo twakundanye twarakundanye n'abadusanga uyu munsi batwate twarakundanye ntabwo nzi uko bigenze twarakundanye aha rero byatumye nshaka tugaruka urukundo ni iki uru rukundo tuvuga cyane ni iki iyo urebye muri rusange uru rukundo usanga definition cyangwa se ubusobanuro bwarwo ari amahitamo ari kwiyemeza ari igitambo ni ukuvuga ngo nahisemo uyu niwe nahisemo uyu niwe nahisemo icya kabiri ndiyemeje ko tuzabana icya gatatu nzatanga icyo bisaba cyose uvuga ngo ibyo bintu uko ari bitatu byagombye kugaragariza ko wakunze umuntu ariko se ni ibiki bituyobora ibyo twita twebwe urukundo ni igihe twagize boyfriend cyangwa girlfriend aho tugira urukundo rudafite ya definition mbabwiye cyangwa bwa busobanuro mbabwiye ahubwo rufite ubusobanuro ruvuga ngo n'uyu cyangwa n'uyu koko pe ngira ngo ibyo ni ubuzima tubamo twese turabizi aho ugira boyfriend girlfriend batse imana ndamenya ari uyu reka ngirenze ndamenya ari uyu wagera nka mu bantu b'imana noneho aho biyobera rimwe bikanga kuvugisha ukuri ngo bivuge ngo simbizi ndabikeka ugasanga ahubwo noneho byagiye mu masengesho ndamusengera ndagusengera ndeka mbaza imana ariko mu by'ukuri mu mwanya wo kubaza imana ukaba uri gukata unarebamo neza niba hari undi waza akurutira uwo nguwo ibyo rero ni kuvuga ngo rwa rukundo rutaye intego ntirukira urukundo rwo guhitamo ahubwo rubaye urukundo rwo gushakisha n'uyu cyangwa n'uyu koko pe noneho rukaba rumeze neza nka rwa rundi rwo mu ndirimbo za Salomo tujya twumva aririmba avuga ubwiza bw'umugore yivugira nawe nk'uko nawe urimo gushakisha urukundo rwo kwiyemeza rurahinduka urukundo urunguru rwo gutereta nyine wumva ko urimo gushakisha ni urukundo ruhinduka haba n'urundi rukundo rwa kabiri nk'uko mwumva stage zose zitandukanye hari boyfriend turazigira hari fiance turayigira hari n'igihe tuba twabanye noneho tuvuga ngo ubu noneho twabanye mu gihe turi kuri stage ya boyfriend na girlfriends usanga ari rwo uru rukundo twakise urw'amahitamo ariko ntitubone umwanya wo kubikora ahubwo tukaba
tukaruhinduraho kuba amahitamo rukaba gufora ariko tukongera tugatera destege tukava noneho tugiye mu rwa fiance ariko ubundi twakagombye gufata umwanya wo gusobanukirwa mugenzi wanje kumwizera no kumwubaha ibingibi byo tutagira na gato tureberana byo mu bintu afite iki ameza te asate asenga te ibintu nk'ibyo ntabwo tukigira kanya ko kubaza Imana ndetse no kwisuzuma ngo turebe nkurikije jyewe Jackie ese mbajije Imana ese ngishije inama Imana namenya koko uyu muntu tuzabana uwo ari we nkamenya n'uru rukundo uko narwinjiramo ko menye noneho yuko atari urukundo rwo gufora ko atari urukundo rwo gusobanukirwa mu bwonko gusa ko atari urukundo rwo kumwizera gusa ko atari urukundo rwo kumwubaha gusa ahubwo menye ko ari amahitamo no kwiyemeza n'igitambo nzatanga ikiguzi kubera uyu muntu uru rukundo yumaze kurusobanukirwa muri ubu buryo rusubira kwa wa wundi waguhanze ahumenya neza ko muri Maraki bice 2:15 bango mbese ntiyaremye umwe nubwo yari ifite umwuka usagutse icyatumye arema umwe niki nuko yashakaga urubyaro rwubaha Imana nuko rero murinde imitima yanyu hatagira uriganya umugore uwo mu busore bwe ukuvuga ngo niba iri jambo riteruye gutya niyo ukomeje usanga ahavuga ngo nanga umugore uriganya yego ni ukuvuga ngo nuriganya bimwe twita divorce bimwe twita ibintu byoroshye byo gutandukana guhura no gutandukana kumana ni ikintu gikomeye kitakwiye guhubukirwa ibyo rero bituma hamwe no kubaha Imana kwawe iyo ugiye guhitamo urabyitondera uvuga ati sindi mpfe guhubukira umukobwa w'abandi ntabwo mbizi reka ninjya gufata ibi bitekerezo mbe natekereje itangiriro ka 2024 avuga ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata bombi bakaba umubiri umwe n'ukumenya icyo urushako ari cyo neza n'impamvu rwabayeho agaciro karwo impamvu urukeneye mu buzima bwawe ntabwo ari ibintu byo guhubukira n'ubuzima ni ikintu ugomba gutekereza ati ubu rero ndasobanukiwe neza icyo urushako ari cyo impamvu rwabayeho agaciro karwo impamvu ndukeneye mu buzima bwanjye ni ukuvuga ngo uko urukeneye ni nako mugenzi wawe arukeneye ntabwo ugiye niyo tugiye guhaha indabo ntabwo ugenda ngupfe gufata ibirabyo byose uzane uhitamo urwushaka n'icyo ko ntujya mu ndabo z'abandi ngo usiribange ngo ukutabonye mu kala washakaga ukuvuga ngo tugiye kubaho mu buzima tuvuga ngo njyewe ndumva igihe cyane cyo gushaka kigeze kuko kigeze ngiye guhitamo kuko ntazi ibyo ari byo ngiye kubaza Imana kuko ntahagije ngiye kubwira Imana ingira inama hanyuma nanjye hari ibyo ngiye kwitondera umugore nshaka ntabwo ari igikinisho ni umuntu wo kubana nawe akaramata kandi ngomba kumuhitamo mbikunze kandi ngomba kumuhitamo niteguye ko nyuma nzamwitangira nziyemeza icyo gihe ikintu watekereje utyo ugiha agaciro kandi uracyubaha reka dusenge Imana Mana yacu tuje imbere y'amaso yawe dusenga twingingira buri musore wese n'inkumi aho ari hose turabizi ko cyane cyane abakiri bato birabagoye cyane kumenya uwo bahitamo bazabana ese bamureshya bate kandi bamuhitamo bate rero turakwinginga kugira ngo usobanurire amarangamutima ya buri muntu ko uko ababara ari nako mugenzi wababara uko yishima na mugenzi we yakwishima uko byamunezeza kugera ku munsi w'ibirori ndetse nuko byamunezeza kugera ku munsi w'urushako nuko ariko na mugenzi we yakwishima turabasengera ngo be gukinisha ubu buzima mu izina rya Yesu buri muntu wese umuntu yatekereza abe yabanje gutekereza ko yamuhisemo yakwiyemeza ku buzima bwe kandi yatanga ikiguzi icyo byasaba cyose igihe bitari ibyo twanze urukundo rwo gukinisha mu izina rya Yesu twanze gukinisha ubuzima bwa bagenzi bacu mu izina rya Yesu turasenga ngo abantu b'Imana bongere kugarurwa icyubahiro cyabo umukobwa agarurwa icyubahiro cye n'umuhungu agarurwa icyubahiro cye turabisobanukiwe twese ko urushako ari ubuzima rwose mwami turakwinyuza dukuremo imikino yo gutekereza ubukwe turabizi neza ko ubu bukwe turirimba ni ibirori ariko urushako n'ubuzima bwacu bwa burundu ubidushoboze ubane natwe kugira ngo dukore byose tukubashye tugutinya mu izina rya Yesu amen.